nitwa Temarigu Abdalla aba nyene umukino nkaba nyene umukino wo kurya nkaba nyene umukino wo kurya ariko mu cyongereza babyita food eating abatumva icyongereza ikinyarwanda turabivuga no mu cyongereza kuko mu ndimi zose dukuriye kuzikoresha nkaba nitwa Temarigu Abdalla nkaba narihangiye umukino wo kurya nkaba narawutangiye mfite imyaka 15 nari muto mutangira ndi mu muryango w'abaskuti ukajya ubasha kunkorera ku managinga kugira ngo njye gukina n'ibindi bihugu bya Afurika nagerageza kujya gukina nabyo nakinnye n'ibihugu 57 bya Afurika na Aziya ndumva mvuye gukina n'Ubushinwa n'Ubuyapani ngarutse hano mu Rwanda hari hasigaye umunsi umwe kugira ngo habe iraidi niho naje kugira kiriya kibazo cyo kubastinga kubastinga ni ukuvuga ngo ni uguturika kuko ibintu byose turagenda tubitangaho kuvuga ururimi rwacu rw'ikinyarwanda tunavuga no mu cyongereza ni ukuvuga uwo mukino mbona nkinnye n'abaskuti bo muri Amerika hari komiseri jenerali witwaga Reni wayoboraga abaskuti kera aravuga ati jyewe ndashyiraho 20,000 mu rushanwe nabo banyamerika urumva 20,000 byo muri za 78 yari amafaranga menshi ngena nabo banyamerika b'abaskuti nabatsinda kuko buri muntu bamuhaga amaguru 2 yen n'ibiro 2 by'umuceri n'amafanta 10 ubwo ni ukuvuga ngo buri muntu bamuhaga ibingana nyina nabo ngerageje nari ibyanjye ndabirangiza mafanta 10 ndangije indya n'ibyo biryo by'uwo muskuti umuceri twaryaga n'amaguru yari yariye kumwe n'igice izari zisigaye ubwo ni ukuvuga ngo ni njye wabirangije ndamutsinda hari abanyamerika b'abaskuti hari harimo arbitre wari uvuye amerika n'abalazume kuko biriya bintu dukina abantu benshi turabamenye cyako biba bifite amategeko kuko bigira amategeko atarenze 5 ni ukuvuga irya mbere ni ukubanza kubapima mwe ko nta biyobyabwenge mwanyweye icya kabiri ni ukuvuga ngo iyo bamaze kubapima biriya biyobyabwenge ko mutabinyweye bapima n'ibyo biryo mugiye kurya ko byujuje ubuziranenge ikindi hagombye kuba hari arbitre na lazumeni ugombye gusifura uwo mukino icyo tumenyesha abantu numva abantu benshi bavuga ko ari nk'ubusambo ni imikino nk'uko bakina imipira nk'uko bakina basket ubundi iyi mikino tuyikinira abantu b'abakire kugira ngo babashe kuruhuka mu bwonko ntabwo umuntu yaba adafite ibyo kurya ngo aze kureba abantu bakina umukino wo kurya icyo ni ikintu ngomba kwemeranyaho n'abantu bakacyumva nk'ukuri ubundi uyu mukino tuwukinira abakire kugira ngo baruhuke mu bwonko babakire ni ukuvuga baba bashaka kwiruhukira mu bwonko bareba abantu ukuntu umuntu arya ibiro 10 ukuntu umuntu arya ibiro 5 kugira ngo gusa baruhutse mu bwonko wa mukire iyo ariye nk'utuntu duke ntago atabonye bari abantu ukuntu barya ibyo biro 10 nawe arya duke buriya baba bashaka kunezerwa mu bwonko bwabo kugira ngo buruhuke uyu mukino tuvuga ko atari ubusambo n'imikino nk'uko bakina umupira bakina za filimi mbese nk'uko n'abahanzi bahanga kuririmba ibihangano byabo kuko njye nemera umuntu ugira impano ye akanayigaragaza ubundi
nje nshimira minister wa sporo n'umuco kuko yavuze umuntu wari wese ufite impano ye nayigaragaze ajya yikora natwe turebe ukuntu twamufasha nkanjye ndamushimira kuko nanjye mfite impano bitewe nuko nagiye gukina n'ibyo bihugu bya Afrika Asia mbo munyarwanda wa mbere wabaje gutsinda ibyo bihugu jusqu'à hari bamwe bavuga ngo narariye ngo ndatoboka abandi bakavuga ngo naraturitse ariko jyewe mba numva ko ari nk'imvugo nyandagazi ahubwo bajye bavuga ngo narariye ndavunika ngira injari n'abahanzi bagomba kuvunika mu byo bahanze n'umukinnyi w'umupira arakina akavunika akagira injari ubwo nanjye rero mba nsaba abantu niba bakajya bavuga ngo naratobotse ngo naraturitse ni ukugira ngo bahindure imvugo bamwe bakibaza bati ngo waraturitse nkababwira oya naravunitse kugira ngo badakomeza kuvuga imvugo nyandagazi ni ukuvuga kubaka izina rero biravuna nk'ubu nshimba nk'abanyamakuru namwe mwamaze kuba abantu b'abasitari kuko akazi kanyu karabavuna ariko icyo nababwira nk'abanyamakuru mujye mugira password akazi katagira password ntacyo kaba kamaze ni ukuvuga tubyita ibanga ry'akazi nanjye rero muri uriya mukino benshi bakunda kubumbaza ngo tubwire ibanga ry'akazi nzi ko nta muntu ujya utanga password ariko password irahari ubundi ikintu cya mbere ni ukugira tekinike mu kazi kawe ukagira n'iyo password ok ndagira ngo nsubize abo bantu bavuga ko dukoreshwa n'amagini ibyo bintu ntibishoboka kuko icyo nabanje kuvuga icya mbere ni mu mutwe w'umuntu umutwe ukabasha kuguha icyo bita tekinike icya gatatu ndumva ari password ntawe uvuga ibanga ry'akazi ok Tom Cruise kuko dogiteri ibyo avuze ntago nka dogiteri afite dogiteri aba afite ubumenyi bwe ariko ikintu namubwira njye na bastinze kera cyane mu muntu arabastinga kandi kubastinga ntago abantu babisobanukirwa nabi ntago na bastinze igifu ni urura rwacitse nari nkiri muto mfite imyaka ingahe icyo nashaka kubwira dogiteri na kubastinga nk'uko wenda abandi babitekereza nawe wenda niko yabyumvishije umuntu agira impu eshatu ariko nzi ko byabayeho ariko ni ukuvuga ngo icyo nagira ngo byabaye ndi muto ni ukuvuga ngo nari mfite imyaka nka cumi n'itanu ibintu byo mu myaka cumi n'itanu ndumva baramvuriye hariya CHK ni kera cyane hari n'imodoka nke wenda uko yabitekereje we ni uko yabitekereje ntago wapinga dogiteri kandi ari ibintu yigiye nicyo nagira ngo nsubize gusa abantu barabyitiranya watobotse igifu oya ntago ari byo nuko byabaye nibyo bya bindi nasobanuraga abantu baravuga ngo ni ugutoboka ngo waratobotse waraturitse nkanjye nkavuga ati n'imvugo baba batavuga nziza ni ukuvuga ngo narariye ndavunika ngira injari ok ikindi ndumva nabashimira murakoze murote n'imana.